OK. Nyuma yuwo hamya reka nibuke mu ndirimbo nisendemye. Ntabwo mbona amaraso yanyu mu maso ndaremerewe n'amatoni yabishwe andi hejuru ese ndiho nanyura he gushake amazi kumunyishe n'iki cyobo kumbona ari kirekire cyane usandu v'amajwi yabakiriho mutima wanjye ese kuki uri kwivugana mubiri wanjye ese wowe urakomeye sinkomeye n'imbaraga mfite nazo ni nke gusa nduva amajwi gusa nduva ijwi rimpamagara risa n'iry'inkotanyi rimbwira ngo ninze zigize gusa nduva amajwi asa n'ay'inkotanyi ari kumpamagara simbwira ngo ninze zigize narokotse jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ariko sinaherenwe nayo ubu ndemye yemwe ndemye za nkotanyi nizo zampaye kwema narashingiwe undemye umugore wanjye nawaremye umugabo wanjye nawaremye abana bacu nabo baremye mu kazi kanjye nawundemye u Rwanda rwacu narwo ruremye ndemye kandi nza komeza kwema zibuka ariko sinzaheranwa utibuka sibyabariho zibuka kuko ari ubuzima izanyomora maze banyoberwe kakabuto gato nka sinapi ariko bumwe n'ubudaheranwa cyabaye igiti cy'inganza marumbo tucyugamamo igihe turushye niboneye igiti nugamishamo yewe wahise niboneye igiti n'ukuri nugamishamo yewe wahise jenoside ya
yamwendemye zangotanyi izo zamaye kwema narashingiwe yumwendemye umugore wanjye nawaremye umugabo wanjye nawaremye abana bacu nabo baremye mu kazi kanjye nawe ndemye u Rwanda rwacu narwo ruremye ubu ndemye kandi nzakomeza kwema zibuka ariko sinzaheranwa kutibuka sibyabariho zibuka kuko ari ubuzima bizanyura maze banyoberwe tuzibuka kuko ari ubuzima bizatwomora maze batuyoberwe Gusandu bishwi Rimama gara Isani kingo tanyi zivugango Minze sinyize Sarandoko ye undemye Nawe zarakuroko ye Nawe ema Undemye kandi nzakomeza kwema Uyu mwanya w'ubutumwa bw'umuryango Ibuka dusabe Perezida Ibuka kare kacu tugeze ubutumwa nasoza turasaba uhagara imiryango umuryango wabo twashyinguye tugezeho nawe ijambo rye tuze gukurikizaho ijambo ry'umushyitsi mukuru nyakubahwa guverineri nyakubahwa honorable député nyakubahwa PS wa Minaroke nyakubahwa président w'inama njyanama nyakubahwa vice mayor nyakubahwa uhagarariye umuryango wa Gasana dushyingura none nyakubahwa bihaye imana nyakubahwa barokotse nyakubahwa abafatanyabikorwa bari aha ngaha tubanje kubasuhuza umuryango uyu munsi ni umunsi ukomeye mu mateka y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi by'umwihariko abarokokeye kuri uyu musozi wa Nyarusange ndetse n'indi misozi iwukikije Ibuka yihanganishije ababo bishwe urw'agashinyaguro bashyinguye muri runo rwibutso rwacu rwa Nyarusange ndetse n'umuryango wa Gasana turi bushyingure none twongeye guhurira hano twibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi twongeye kubona umwanya mwiza wo kuzirikana kubukana bwa Jenoside twongeye kubona umwanya mwiza kandi wo kunamira no gusubiza icyubahiro abacu bacyambuwe igihe bicwaga urw'agashinyaguro kubarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi by'umwihariko muri iyi minsi tumaze twibuka ndetse n'indi dushigaje ubwo turavuga mu minsi ijana buri munsi ufite umwihariko wawo kandi ufite amateka menshi wibukirwaho hari uwibuka umunsi abe baroshywe muri Nyabarongo
uriya mugezi tuvuye gushyiraho indabo hari abibuka umunsi yababo batemwe bareba hari abibuka umunsi ababyeyi n'abana ababyeyi n'abakobwa bari babaye ingaruzwa muheto bakorerwa ibyamfura mbi hari nabibuka iminsi ababo bajugunywe mu misarani n'ibindi n'ibindi ibi bihe rero kandi iyo tubyibuka ntibiba ari amateka gusa tubyibuka nkaho tubirimo ndetse n'amarangamutima y'agahinda tugira twibuka tuyumva n'ubukana nkaho tukiri muri genocide kwibuka genocide yakorewe abatutsi kubacitse ku icumu by'umwihariko ni uburyo bukomeye bwo kuzirikana ko kurokoka ubwabyo bidahagije ngo umuntu akomeze kubaho ko ahubwo nyuma yo kurokoka kubaho neza biharanirwa turibuka genocide yakorewe abatutsi kuri inshuro ya 29 aho dufite insanganyamatsiko igira iti kwibuka twiyubaka igihe cyabaye kirekire abacitse ku icumu bareberwa ndetse banabo ubwabo bibona mu ndorerwamo y'intege nke ihungabana kutishobora n'ibindi uyu munsi rero ni umwanya mwiza wo kuzirikana ibi bikurikira wacitse ku icumu yahungabanyijwe na byinshi yanyuzemo ariko uyu munsi akwiye guharanira kwishakamo imbaraga n'ubushobozi bwo kubirenga aharanira kubaho kandi neza wacitse ku icumu ntakwiye kwemera gukomeza kureberwa mu ishusho y'ukwiye kugirirwa impuhwe no guhangayikirwa ahubwo uyu munsi nawe ukwiye nawe kwiyubaka byamuha imbaraga zo kugera heza byanaba byiza nawe akahageza abandi kwitwa wacitse ku icumu ntawe bikwiye gutera ipfunwe ahubwo bikwiye kumvikana nk'amateka afasha buri wese kumva ko kuva habi atari ikibazo ahubwo ikibazo ni ukuhava nabi cyangwa ugahitamo kuhagira icumbi Nyakubahwa guverineri ibi byose ntibivuze ko ingaruka za genocide ku bacitse ku icumu zarangiye ahubwo ni uburyo bwo kubibutsa ko kuba bamaze imyaka 29 bariho byabasabye ubutwari bwo kurenga ibibazo bagahitamo kureba imbere tuzirikana ko bagize ubutwari bwo kugira uruhare mu nkiko gacaca tuzirikana kandi ko bagize uruhare mu gushyigikira gahunda z'ubumwe n'ubwiyunge batanga imbabazi ku babahemukiye kugira uruhare mu bikorwa byubaka igihugu mu nshingano zose bagiye bashingwa kandi bakazikora neza ndetse bakagirira neza bose nta vangura barwanya umuco mubi wo kwihimura nubwo ibibazo abacitse ku icumu banyuzemo ari byinshi ariko turashimira uruhare leta y'u Rwanda ikomeje kugaragaza mu kububaka bahabwa ubutabera babona bahabwa uburezi ubuvuzi amacumbi n'izindi nkunga zitandukanye intambwe imaze guterwa mu kwiyubaka ni ndende ariko nanone uyu ni umwanya wo kugaruka kuri bimwe mu bibazo bikigaragara nk'imbogamizi bikeneye kwitabwaho hagamijwe gufasha abarokotse kwiyubaka mu buryo burambye nubwo muri rusange tutabura kuvuga ko ibikorwa byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi 1994 kuri inshuro ya 29 byateguwe neza ariko dushingiye ku byo tubona twagiye dukurikirana muri iyi minsi yo kwibuka umuryango ibuka wababajwe n'uko hari hamwe na hamwe usanga hakigaragara ubushake buke bwo kwerekana ahajugunywe imibiri y'abacu bishwe
ndetse nibonetse ikaboneka ibice bimwe na bimwe by'umubiri by'uwo mubiri bituzuye. Yewe nayo makuru agenda atangwa kenshi kugira ngo ibyo bice cyangwa se iyo mibiri iboneke ikaboneka biturutse ku makuru yatanzwe hari ibibazo byagiye bivuka nk'amakimbirane n'ibindi aho abantu batangira kuvananamo. Nyakubahwa guverineri, ntabwo bikwiye ko tukibuka ku nshuro ya 29 tugishyingura. Kandi mu by'ukuri twemera kandi tuzi ko Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye ku manywa y'ihangu. Yabaye ku manywa y'ihangu abantu bose bareba, ariko biba bibabaje iyo tugishakisha tukinginga abantu ngo nibadufashe nibadufashe baturangire aho abacu bari. Igihe abahigwaga baziraga kuba Abatutsi babayeho mwipfunwe kugeza banishwe kirahagije. Uyu ni umunsi mu gihe twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi dutekereza ko wakabaye umwanya mwiza wo kubavura iryo pfunwe no kubomora ibikomere. Kwibuka ntibibe umuhango wo kuvuga amateka gusa, ahubwo ukaba umwanya wo kurema impinduka zo kureba imbere, gusubiza agaciro abakambuwe imyaka n'imyaka, no guha icyubahiro abishwe herekanwa aho bajugunywe kugira ngo tubashe kubashyingura mu cyubahiro. Nyakubahwa guverineri, mu bibazo abacitse ku icumu bafite nanone, nubwo twishimira ko hari abacitse ku icumu batishoboye bahawe amazu yo guturamo, hari bake basigaye hano mu karere ka Muhanga. Tugaragaza ko hari abantu 86 bagikeneye kubona amacumbi. Dufite kandi andi macumbi bigaragara ko ashaje asaga 757. Mu gusaza kwayo, nyakubahwa guverineri, ntabwo ari uko ari imyaka myinshi amaze, ahubwo ni uburyo yagiye yubakwa mu bihe bidasanzwe, akubakishwa ibikoresho bitaramba. Hari kandi nyakubahwa guverineri ikibazo cy'imanza zitarangizwa, aho hari imanza z'imitungo zigera kuri 16 zisigaye zitarangizwa. Aha rero iyo tugeze ku manza bigaragaza ko mu by'ukuri hari kutishyura bituruka ku bushobozi bukeya bw'ababishyuzwa. Ariko nubwo ahangaha tuvuga ko haba harimo intege nke, ntitwavuga ko haba harimo intege nke zidasanzwe, ariko mu by'ukuri ubutabera nta nubwo bugarukira kwishyura. Ubutabera buba bufite n'ahandi bwakwerekeza mu gihe umuntu bigaragaye ko adafite ubushobozi bwo kwishyura. Nyakubahwa guverineri, banyakubahwa iteraniye hano, abakatiwe n'inkiko ku byaha bya Jenoside abenshi ubu barimo kurangiza ibihano byabo, aho bagiye kugaruka ngo tubane mu muryango nyarwanda. Aha rero niho duhera dusaba Leta kubategura kugaruka mu muryango nyarwanda, cyane ko abenshi muri bo bagiye baburana bahakana ibyaha baregwaga. Yewe n'iyo myaka yose bamaze muri ibyo bihano, ntabwo bigeze bagira umutima wo kwicuza ibyo bakoze. Tunaboneraho rero gusaba abacitse ku icumu muri rusange kwitegura kubana nabo, kandi birinda ko babagwisha mu mutego uwo ari wo wose. Nubwo ibyo bibazo byose bikigaragara mu buzima bwa buri munsi, abacitse ku icumu bishimira kuba bariho kandi bashobora no kuvuga aya mateka turimo tuvuga none, kandi banafite ubuyobozi bwiza. Niyo mpamvu tutazibagirwa na rimwe gushimira ingabo zari za RPF Inkotanyi zari ziyobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika utuyoboye ubu ngubu. Banyakubahwa, soza nongeye kwihanganisha abari hano mwese mwaje kwifatanya natwe kwibuka abacu no guherekeza uyu muvandimwe wacu Gasana
babwira nti mukomere twibuke twiyubaka. Arakoze Perezida Ibuka, dusabe Bwana Innocent utambuke tugezeho ubutumwa nateguye munsi. Nyakubahwa Muyobozi w'Intara yacu y'Amajyepfo, nyakubahwa Honorable Depute, nyakubahwa PS, nyakubahwa Perezida wa Njyanama y'Akarere ka Muhanga, nyakubahwa Vice Mayor ushinzwe imibereho myiza mu Karere kacu ka Muhanga, nyakubahwa Perezida wa Ibuka, abafatanyabikorwa, inshuti, bavandimwe mwadutabaye, tubanje kubasuhuza kandi tunabashimira. Turibuka ku nshuro ya 29 njibabwira nitwa Musabyimana Innocent, ndiye twakinguye ni mukuru wanjye nakurikiraga. Imyaka 29 irashize, dufite insanganyamatsiko ivuga ko tugomba kubibuka ariko twiyubaka, dufashijwe na Leta y'Ubumwe nk'uko byagiye bigarukwaho n'abatanze ikiganiro ndetse n'abatanze ubuhamya. Tumaze imyaka 29 Jenoside ihagaritswe n'ingabo zarapiye ziyoboye na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Uyu munsi ku nshuro ya 29 tugiye gushyingura umuvandimwe umaze imyaka 29 mu butaka bw'uyu musozi. Inshuro zose twibutse hano twasabaga ko abazi aho abacu bashyizwe baduha amakuru bacishije mu buryo ubwo aribwo bwose bwatuma bitari mugireho n'ingaruka n'utanze amakuru. By'umwihariko inshuro zose usibye mu gihe cya COVID nagiraga umwanya muto mu buryo ubu cyangwa ubundi bwo gutanga mesaje menyesha ko hari umuvandimwe wanjye wicaye kuri uyu musozi. Birindwi bigera muri iki gihe uyu muvandimwe yenda abataza aka gace yenda baje bwa mbere hano aha hantu mu by'ukuri hakunda kwitwa Imwaka, abahera bugufi bavuga segiteri Imwaka, aha duhagaze ntago hari muri segiteri Imwaka, hari muri segiteri Kaduha, ariko iyi yari zone yitwaga Mwaka nka susheferi yarimo amasegiteri, nyuma yaje baye komine Mushubati. Komine Mushubati yari ifite amasegiteri ngira ngo 13. Iyi zone rero ikikijwe umugezi wa Nyabarongo na Miguramo na Kiryango yari amasegiteri ageze kuri 5, yaragize yasaga naho ari igice cyitwaga inyuma ya Mushubati.
akiyongeraho igice cya komine Buringa nayo cyakoraga kuri komine kuri Nyabarongo ahari za ahitwa Nyabitare ubu ni muri ukagari ka Rwasare na za Marcyazo na Rwigerero icyo gice cyose cyakegeranye Nyabarongo habaye niho hagiye haba umwihariko nkuko Padre Rodolphe Kiganiro yagiye abivuga haba umwihariko w'ubugome ariko haba n'umwihariko w'imyumvire kubijyanye haba ari ugushyira mu bikorwa genocide ndetse no kugerageza gusibanganya ibimenyetso no kuyobya uburari kugira ngo abantu batazamenya aho ababo bagiye ngarutse inyuma gato iwacu twari abantu umunani mu muryango twari abana batandatu n'ababyeyi birumvikana genocide mu munani yadukuyemo batandatu sigarana na papa umusaza uri hariya abandi bashiki banjye babiri na murumuna wanjye na mama bashyizwe muri Nyabarongo mushiki wanjye umwe wankurikiraga ashyinguye hano kubera ko twamukuye mu cyobo bari bamushyizemo n'abandi bantu bari babashyizemo babona babahambye babona ntabwo yenda ari ubuhamya ariko ni nacyo ibintu nk'ibyo biba bigomba kuvugwa mukuru wanjye rero yiciwe ku musozi kuri uyu nguyu ariko mu rubangaro rero kuri migura ku mugezi witwa migura muhamaye ahagera avuye genocide yarabaye turatatana inaha ngaha ari ku ikubitiro muhantu genocide yatangiye hakiri kare byatangiye byitwa nk'imiyaga nk'uko mbere iyo muri 1963 bari barise muyaga bitangira biturutse nk'uko Yurian yabivugaga biturutse hakurya y'uruzi mu cyari kibuye cyangwa se icyo gihe ariko mine kivumo biza bihuyera abantu batangira kujya biyegeranya biba ngombwa ko rero twebwe bamwe bo ku segiteri ya segiteri Cyukiro na Ntongwe duhura n'abari bavuye muri segiteri Mbwera Mvura muremure yabayo muri Masango na Gitinda duhurira ku musozi witwa Ntongwe hakurya hariya ubu ni mu murenge wa Mwendo niyo mpamvu abanyamwendo dusangiye amateka abantu b'umwendo mu gice cy'aho ari komine Mushubati dusangiye amateka ari naho mpamvu mubona ko abashyinguye hano benshi ari abavuga ngo abanyarusange Mwendo Mushishiro n'indi mirenge yegereye hano cyangwa se yaje gushyingura nyuma ndetse n'abandi bagiye baboneka baturutse mu yindi mirenge ya kure bitewe n'aho umuntu yabaga urwe rwageraga ageze Gasana rero ari mu gihe twabaye kuri uwo musozi twirwanaho tubamara twabuka umusozi witwa Ntongwe twamuvuyeho ku itariki 21 z'ukwezi kwa kane aribwo twari tuganjwe kubera ko abaturage bo muri iyo segiteri twaga Ntongwe bari babanje kongera dusa n'abafatanya hanyuma ku itariki 19 habaye inama kuri komine yatumiyemo abakonseye hanyuma segiteri ka Ntongwe batubwira ko wari konseye yahuye n'ibibazo by'uko iwe bari bataragira ibyo bakora bari batarica abantu kuko ahubwo bari bagifatanye baduhitangira kuduha abo twafatanyaga rero baduhindutse ku itariki 20 z'ukwezi kwa kane cyane cyane abantu twari kumwe benshi bishwe ku itariki 21 mu rukerera ku itariki 21 nibwo bigeze mu gicuku nibwo wari umusirikari waraturutse urugamba aza hariya ahantu hitwa Mutara ariko akajya dufasha guhangana na bya bitero nta nubwo yagiraga ayarasa bakiruka kuko benshi ntibari bamenyereye imbunda yitwa Kazimiri nuko atigeze agaruka ariko twari kuzamushimira ku itariki 20 baravuga bati twabarwanyeho rero none muduhe inka baza kuri uwo musozi bahitamo babaha inka baragenda ubwo rero nibwo kuri 21 nibwo abantu batatanye abo bwakereyeho biciwe aho ngaho abandi bicinda indagenda ariko igikundi kinini kigikabwaye ni iki mukuru wanjye yari yagiyemo yari yagiye mu gikundi cya mbere ku ikubitiro
yari umusore yari afite imyaka 29 yari afite imbaraga agenda mu ba mbere bamaze iminsi ikabwayi babona bashobora kuba bari mu bigikundi kuko abandi bari bamaje muri stade abandi bakaba mu bigo by'abihaye Imana ariko muri CND mu muryango aba bari kumwe abajyanye nawe bageze muri CND nk'aho aribo bake bamara nk'iminsi ubuzima aribo bi bigira inama yo kugira ngo bajye gusubira inyuma kureba ko hari ibyo bakura mu byo basize bizaza kubafasha ubwo buryo basohotse ikabwayi ari igikundi cy'abasore ngo bageze nko kuri 12 bamanuka mu bageze mu rutarabana bamanuka inzira y'umushoti muri ahantu hitwa muri bihongori hanyuma basa n'abakwirimishwaro bitewe n'ibitero bagendaga bahura nabyo aza kwigira inama rero kujya kureba umuntu w'inshuti ye wari utuye kuri musozi hano inyuma gasozi kitwa Kaduha witwaga Manuel ati Manuel yari inshuti yanjye rwose nawe wari wamubereye garisodoneri ubungubu babyita parino arongora niwe wari wamubereye garisodoneri ati muntu hari inshuti yanjye na mbere y'uko agenda yari yabanje kubonana nzi hari utuntu yari yamusigiye ati noneho reka njye kureba mu nshuti wanjye ryiri ikintu ampaye ndakizandwanaho arimo ajya kwa Manuel Manuel aramwakira Manuel akajya amuhisha ahantu akamujyana iwe mu nzu nijoro ariko ku manywa akamukura mu nzu kugira ngo abatabaza mu musaka bakamusangana kuko hari hamaze kuza amabwiriza ko bazajya basangana umututsi bazajya bamutegeka kumwica cyangwa bakamwica noneho agatanga icyo bitaga inkuraruhu mu gitondo kimwe rero umuhari umugore bari batuye aho rutuye hafi aho ngaho aza kubona urume rwakomwe akurikira rwa rume mu mvura aza gusanga mu nzu ikizu kituzuye amusangamo bari bamuzi ko yari umuntu ugiye ayo ni amakuru nataye muri iyi minsi mbere y'uko tumubona cyangwa mu gihe twamushaka kuko twari twahoye aho twamubonye twagiye bujura gatatu kuko 2024 twagiyeyo 2029 dusubirayo tukamubura kandi ari araho ngaho uko byagenze rero baramufashe wa mugore yahamagaye umuturage ati mbonye umuntu hano ati nuwande bati wewe wazamwe nandaha ati ni Manuel wahanshyize bati ngwino tukujyane kwa Manuel bageze kwa Manuel za Manuel ntaho hari bati noneho reka tumukomezanye bakagenda mugeza kuri buri rugo bati ni Gasana bati mukomezanye mujyane kuri segiteri kwa Kamiri hari umusaza n'ubaracyari twa Kamiri wacuruza gariya niho urubanza rwa nyuma rwakirwaga hanyuma bamugejejeyo basanga abandi bagomba kuba aho ngaho mbese babaga bateye barekereje bataha bati wo mumuvanye he bati muvanye kwa Manuel bati urigura ati rwose ndigura urigura iki ati ndigura inka urayikura he ati kwa Manuel bati tugende bamusubiza kwa Manuel bageze kwa Manuel basanga Manuel yaje arahari bati umuntu wawe rero nguyu turamukuzaniye urabanza umwice hanyuma ibindi turabikubwira nyuma Manuel ati ntawe nica batubwe rero niba utamwishe bazana amasuka n'igitiyo bamutegeka kwicukurira aracukura yenda kwimva ngo yenda gupfa nyewe rwumbari icyo yagomba gucukura yigira inama y'uko atari butege ijosi ngo bamwice ariruka yirutse bamwirukaho cyari igitero kimaze kuba kinini bamwirukaho aza gutegwa ngo n'intoryi hano yageze mu ntoryi aguye bamutsindaho basubira inyuma rero kujya kureba Manuel bafajya kuzitura inka mu kiraro yitwaga inkuru rwobo niko byari bitegetswe hanyuma hafi y'inka basanga hano ingurube nayo bayijyana nk'igiseke baragenda bajya kuri segiteri bajya aho ngaho bagomba guhurira bakora ibyo
bagasangira ibyo bagomba gusangira hanyuma rero ubwo umuntu atangira kwibaza ngo se ko wumva ibintu uvuga ko hari abantu bari bahari byaje kuzimira bite nicyo cyatubereye urujijo ariko ngiyewe umunaje kubimenya muri iyi minsi Manweri baba ndi bamaze igitero cyose cyazamutse cyagiye kwise igitero kwa Kamiri bagiye gusanga kugabana ibyo bari ibyo byo wabonye hanyuma Manweri ahamagara undi muntu w'uturanye utari muri icyo gitero ati ngwe numfashe duhambe Gasana cyo bakoze baragiye hahandi bamutsinze aho arambitse bacukura munsi aho bavuga ko bamuhambye ariko uko baba bigenje kose bari bamubashye basurikira muri wa mwobo barataba arenga cyo nyuma jenoside irangiye bamwe ababigizemo uruhare baratoroka bajya za Kigali abandi bagenda bajyana na buhunga ariko mawa undi Manweri aza kugira uruhare ko ni ibintu byabaye nta banga umuntu amena yende nindi abwira muzehe bajya Kigali gushaka bamwe muri babandi babonamo babiri bajya muri gereza barafungwa bajya muri gereza jenoside ikirangira 2004 haba igikorwa cyo kwegeranya imibiri yose yari ku misozi kugira ngo ishyingurwe mu buryo cyo gihe bwitwaga ko bwiyubashye buri segiteri hariya hakurya bati buri segiteri ya Cukiro yitwaga Cukiro ubu ni mu kagari Kangaru niho twegeranyirije imibiri biba ngombwa ko tujya gushaka na wa wundi twari tuzi aho ya yiciwe bakora batwereka igikombe umurima munini ugizwe n'imiringoti itatu duturuka ku ntangiriro abantu baradutabara duturuka ku ntangiriro tugeza ku mutwe turataha dushyingura abandi uwe turamubura 2009 mu gihe twashyinguraga hano twongera kujyayo bati nyamara muri cya gikombe niho umuntu bamwiciye tujyayo umusozi urahingwa turawuhinga umusozi turawumara birangira nabwo duhebye ubu rero yenda njya ntaza gufata umwanya munini ubu rero muri iyi minsi naje kubona umwanya kuko ubundi mbere sinabonekaga cyane nazaga gake nza kubona umwanya wo gukurikira neza buhoro buhoro nza kumenya ko koko mukuru wanjye gihari kumenya ko mukuru wanjye gihari nza no kubaza no kutubwiza kubwira ukuri bati mwamushakiraga hejuru twari twaramuhambye tubanza no kugira amakenga ko yera batubeshya tujyayo n'ubuyobozi budufasha n'abaturage tujya no kuko batubwiye bati umwe akavuga ati ndabona ari cyokora cyo nzi ko ari kuri uyu muringoti wose undi ati nyamara kiriya gipande cyo hirya undi ati ariko buriya ni hariya muri ya nguni hari haruguru ku musozi hari hagaze umuntu w'umugore sinzi n'uwo ari we yaravuze ngo murebere hariya abantu bari babiri bahagaze kuko turatazura dutaze dusanga hahandi wa mugore yavuze niho twawusanze niho twawusanze ariko yenda ikigaragara icyo twabonye nuko yenda uburyo kumwica bitewe nuko yenda n'abateye n'umujinya bamumenaguye umutwe kuko aho twagiye dutaburura imibiri rimwe na rimwe twasangaga umutwe ugaragara ariko twabonye izindi ngingo ariko umutwe tubona udupande kwari kugira ngo abantu se nk'aho abantu bava mu rujijo abantu babise kuki imyaka ishize yego nayo ndacyabyibaza imyaka 29 hari na benshi n'ubundi bakiri ku misozi bihuza na ya myumvire
naya mitekerereze na bwa bugome bwabayeho muri ya myaka bavuze kuva uko bigaragara ko padiri yabivuze ibintu byajyanywe n'ubyakoranywe ubugome urenze kwera ko kuko uno muri yeye ejo muri twiri byaguhashaka hari umuntu watubwiraga ngo mushakire hari kandi ari we nyiri umurima w'umuhingaga imyaka 29 agatwereka urundi ruhande kugira ngo niduheba n'undi tuze guhaguruka kwikubura tuvuge ngo n'ubundi ntawe hanyuma rero harabibazaga bati se umuntu ko twamwiciye hariya baramwimuye byagenze gute mu byukuri babandi bagiye batanze babanje gutanga amakuru yahariho bari bafunze ubwo bafunze twagiye kuhashakira bafunze bakumva ko twashakiye nitumubone bakumva ko iyo umuntu baba baramwimuye bwo kuko ntibazihambwa ariki bo bamaze kwica bajya kwirira none abahambye bo basigaye nibo bazi bari bazi ryabanga ry'icyo bakoze nyuma bari bakoze igikorwa cyiza n'ubwenda ntazi impamvu tatumye babigira ibanga bumva ari ibanga ryabo igikorwa cyiza gihezwe n'ibanga ribi nagira ngo mbese mbereke ko hari n'abandi ku misozi abacu duhora dusaba ko twabona bakiri ku misozi n'ubundi turacyasaba umuntu wabazi amakuru y'ahantu abacu bari nibabe twereke tubashyingure tubaherekeze tubashyire mu cyubahiro kibakwiye ntabwo rero nagira ngo mbashimire ntabwo ndi butinde nta mpamvu yo gutinda kuko nawe kwari kugira ngo usobanure impamvu itumye uyu munsi aribwo turi mu gushyingura mukuru wanjye n'abantu bose babimenye ikindi ni ukugira ngo dushimire by'umwihariko turashimira Imana mu by'ukuri yatugiye imbere ikagira n'abikoresha kugira ngo tube turokoke tube turiho kuko umugambi wari ukomara ku buryo habura n'uzabara inkuru Imana rero yakoze kugira ngo hagire abazabara inkuru natwe turimo no gushimira Imana ariko tugashimira nabemeye gukoreshwa barimo ingabo zari zarapiye ziyobowe na kuba Perezida wa Repubulika Paul Kagame dukomeza gushimira turashimira kandi uburyo dufashwa mu kugira ngo igikorwa nk'iki kintu gikorwe kandi kigurwe mu buryo bufite agaciro twagiye dushyingura mu bihe bitandukanye abakoraga mbere ababaga bakoze ishyano barenzaga hagataka bukeye dushyingura mu mashitingi ibyo kuva muri shitingi dushyingura mu buryo butari bunoze duhabwa umwanya ariko igihe ubuyobozi buduha umwanya no kugira ngo natwe ubwacu nke abandi aho bishoboka natwe ubwacu duhabwa umwanya n'uburenganzira bwo kugira icyo dukora nk'abaturage b'inyarusange tubashe kugera ku ntego yo kwibakira urwibutso dufatanyije n'ubuyobozi dushimira no ku n'uburyo shimira ubuyobozi cyane cyane n'uyu shimire n'ubuyobozi bw'akarere uko tugenda twibuka tugenda dukura mwibukire mu cyubahiro bintu bikoranwa mu bushake n'ubwitabire bw'abantu uburyo bagenda babyumva igikorwa iki gikorwa cyubatse umwe n'ubwiyunge muri uyu murenge n'ubwenda bitaranoga bitewe n'uko hari abagifite ibyo batsimbarayeho mu by'ukuri turashimira ubuyobozi uruhare rwanyu uburyo mudufasha kugira ngo twumve natwe dutekanye twibutse abacu dutekanye kuko ntacyo twikanga kuko turinzwe n'amategeko igihugu gishyiraho ndetse turinzwe n'ingabo z'igihugu turinzwe
n'ubushobozi igihugu gitanga. Natwe rero turi mu rugamba turi gufatanya nk'abarokotse, turafatanya n'ubuyobozi kugira ngo dukomeze two guheranwa n'ibyatambutse, two guheranwa n'amateka. Nagira ngo mbwire abantu ko gushyingura uwawe birahumuriza, gushyingura uwawe birafasha. Turasaba rwose abantu bafite umutima wa kimuntu batwereka aho abacu bashyinguye, natwe tuhuke. Nahoranaga ikidodo, nahoranaga ikintu, numvaga ngo byibura bashiki banjye nzi ko bagiye muri Nyabarongo, mama nzi ko yagiye muri Nyabarongo, ubwo irengero rye nimbona umwanya, nimbona umwanya n'ubushobozi nzajya kumwibuka, nzajya kwibuka aho ntekereza ko bari, nishaka nzagere nibuka Nyabarongo yose, ariko nzakire hose nzagire. Hari umuyobozi wigeze kunyura hano aravuga ati nyamuneka nibishoboka aho uzagera hose ugasanga bibuka, nawe uzajya wibuka kuko ntuza aho wawe yaguye. Nibyo, niyo mpamvu tuza. Ariko kuba nari nzi ngo mukuru wanjye yicwe kuri uyu musozi kugeza mu myaka 29, mpora numva ko mfite intimba yuko na mubona nibuka ko ndamwibuka, ariko byibura ari mu cyubahiro nk'abandi byashimishije. Ndashimira rero abarokotse Jenoside ubutwari no gutwaza kugira ngo bo guhora bateza ijosi cyangwa se bo guhora bahengamye bigaragara ko byacitse, ahubwo tugerageza kwinjira mu nsanganyamatsiko y'umwaka cyangwa se imyaka itambutse yo kugerageza kwiyubaka nk'uko Yuriya Nehoza bitubwira. Ndashimira rero mwese mwaje kudufata mu mugongo, mwaje kudushyigikira, mwaje kudufasha, mwaje gutabara kugira ngo dufatanye guherekeza uyu muvandimwe wanjye. Ndashimira umubyeyi wanjye kubyakira ko tunamubonye byaramugoye, kubera imbaraga nyinshi yari yarashyizeho kugira ngo arebe ko yinda umwana we yaboneka, kubyakira byamugoye. Ndashimira ko yihanganye byibura kabacyo no kugera n'ubwo arwaye. Buri wese rero waje musabiye umugisha utagabanyije, nsabiye buri wese cyane cyane. Ndashimira kandi wa mugani n'abafatanyabikorwa bagenda badufasha kugira ngo dukomeze kugenda dutera imbere, by'umwihariko uyu munsi turi kumwe na Diame Kadri. Turakomeza twiyubaka by'umwihariko ubwo ngubwo. Murambabarira niba navunyuze no mu ijambo, niyo umuntu yanatandukira burya, niyo umuntu yanatandukira ikibi ni ukugana kure y'icyo ikikorwa turi hano, kuko impamvu nimuba hazamo n'ibindi. Nige perezida wibuka mu murenge wa Nyarusange, ntabwo rero narirwa no gushimira abafatanyabikorwa badufasha kugira ngo tugire dukomeze, ni nko kudufata akaboko twari tugiye kujya gukomeze tubyuke. Murakoze cyane mwese, Imana ibarinde. Murakoze Bwana Inosa, umwanya ukumva ubutumwa bwa guverineri natambuka bakatugezaho